bateranye ikone kingana uku nguku bambaye neza n'abandi ba protocol nabo ni batambuke duhongera amashyi menshi ariko aya mashyi make yabongera amashyi menshi cyane Haleluya mwoza gahunda za akomeze gahunda mwese abagize hano muzimana muhawe ikaze kandi turi hano ku bwa Shalom. Haleluya mubongera amashyi menshi cyane kubabwira mu ncamake korali Shalom maze imyaka 9 uko mwabonye kuri invitation babivuga yatangiye muri 2013 kwa munani tangiye repetira mu rugo. Igitekerezo cyagizwe na Kefa na Elizabeth. Kefa bari kwitaga bagahurira mu rugo bakaririmba gusa nta hantu bajya gusengera. Gusengera utaragira inzozi yo gutangira. Bakajya bahura gusa bakaririmba mu rugo bakayita bakigendera baza kuvangamo ibyo bita drama kubyinira Imana mu rusengero rw'Imana. Mbageramo nabagizemo amazu umwaka batangiye. Believers yari yaramaze gufungura bimukiramo ko bagakwa mu masaha murabizi ko atakibana ko impamvu z'akazi bajya kurepetera mu rugo aho ngaho urusengero rugeze bagufungura urusengero rufunguwe bajya bakajya repetera muri urwo rusengero rw'Imana za kubasangamo rero numva ngize umuhate wo kuba narepetera nabo muri myaka 9 twaje kugira abana batangiye abana barakuze uyu munsi barakuze barangiza secondaire barashaka dufite abana 3 muri Shalom bakoze ubukwe dufite n'abuzukuru 3. Korali yarakuze no ubungu bamwe barakuze babonye no tuzi hanze ntabwo bakiri hano. Dufite n'abandi bana bagiye muri za Kenya bari muri Kenya Nairobi mu mezi make bagiye kujya muri Amerika babaye muri Shalom. Iyi korali
ntabwo twigisha kuririmba gusa. Uyu mwana iyo yagize amanota makeya arabizi neza ko aza yikandagira. Mwege mu rugo ushobora kutamuhana, ariko arabizi neza ko niyagira amanota ya nyuma azaza hano akabona ko bazamushya gitsuri. Mu mateka rero ya Shalom bagize umucuranzi ariwe Byiringiro Faustin. Umwisha twamwitabaje yabanye nabo, nawe mwarimu w'abana hano, namumera amashyi. Dufite abana bagera muri 5 bagiye kurangiza amashuri yisumbuye. Dufite abarangije 3, dufite n'abari mu wa 6 nabo bagiye kujya mu wa mbere bagera muri 6. Numva ko Shalom yakuze. Muri iyo myaka yose nabishimira Imana kuko niba hari abaririmbyi bazi kuririmba muri rusengero, korali ya mbere ni Shalom. Nashimira Imana no muri myaka 10 umushumba atigeze dukumira ko twinjira mu rushengero abereye ambasaderi yashobora kuvuga ati abana simbashaka, ariko mwakumira Imana amashyi kuko umushumba akora ngo tubanze abana. Muri iyo myaka 9 kandi twashimira ababyeyi bagiye barekura abana mu gihe kigoye, igihe cy'imvura, igihe cy'izuba, igihe kigoranye, ntanatinye ko yenda ari kohereza umwana ari bugende wenyine. Nashimira buri umwe wese wohereje umwana akaza muri Shalom. Nashimira kandi na Shalom by'umwihariko. Nakomeje kubabera, navuga ngo hari igihe ubundi musanzwe hari igihe korali uyobora bakajya bakabwira ati twaguhaze turashaka undi, ariko ntabwo ndumva bambwira ngo bamaze, nibampanga bazambwire sibyo dushaka undi sinajya Yesu, ariko ndabashimiye kuko batigeze bampanga. Rero no munsi bavuze ni uduhinja dutoya, reka turirimbe ngo rero munsi neza Shalom yuko itaretse wabutseho rero munsi neza Shalom w'irabukuru neza. Ibyo byonyine hari abantu tubategereje nyuma niturangiza kuririmba turangije maza kubona agasekreto akantu k'ibanga tubategereje. Mu ncamake kugira ngo dutware umwanya, ayo niyo mateka imvo y'imvano ya korali. Imana ibaho umugisha. Oh,
manurama nagukeneye ku manywa na nijoro ubiye byose umbeha. Reka dusenge. Mana yampamagaye, Mana yaduhamagaye, Mana yahamagaye abantu bose batandukanye bari hano muri kino giterane. Shalomu yateguye abana batoya, nibutse ko bambwiye ko bari mu masengesho basengera igikorwa kizagende neza. Mana yanjye, Mana yanjye, ntabwo twakwirengagiza ko hari abana benshi bari mu muhanda, hari abana benshi bari mu bikorwa bibi, hari abana benshi badahagaze neza, ariko abangaba bahagaze bavuga ubwami bwawe bwaguke, bahagaze bavuga ngo izina ryawe ryaguke. Mana yanjye, Mana yanjye, kubw'aba bana baha umugisha, ndetse n'ababyeyi bemeye kubafata bakavuga ngo babambike, bajye baza hano gukorera Imana basa neza, basohora indirimbo zabo tuzibone ku mashusho, ku maodiyo tuzumve, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Ndagushimiye Mwami ku bikorwa bibereye aha hantu, ndagushimiye Mwami Imana ku mirimo itangaje. Aba bantu rero bafashe mu biganza ibikapu, bafashe mu biganza, haleluya, amatelefone, imifuko yabo Mwami Imana, haleluya. Ndasenze mu izina rya Yesu Kristo, turi muri kino giterane babona umugisha, turi muri iki giterane babona ubwiza bwawe Mwami Imana. Abatajyaga bagende bake, abatamaraga bagende bambaye, umuntu wese wasenze, haleluya, avuga ngo Shalom, Imana yambike igire neza. Honesto package again. Mu izina rya Yesu Kristo, imbaraga z'Imana, ubuntu bw'Imana butangaje, Imana y'inyembaraga, ndasenze aba bantu Mwami ubahereze umugisha. Mana, bambitse aba bana, bambitse aba bana, Mana ndasenze nawe ngo ubambike. Mana, ntabwo ari irya kera, ku cyumweru ngo tuzaba turi hano, hazaboneka abantu bagiriye neza, hazaboneka abantu bambitse, hazaboneka abantu wishyuriye imyenda, hazaboneka abantu Mwami Imana bahindura amateka, abayobozi amashuri bagenda bige, abashaka kwiga bagenda bige. Haleluya, haleluya. Mana, ndasenze Mwami kubw'iri giterane hagira abantu guhamwa amazu, abari mu rukundo bahereza amazu mu izina rya Yesu Kristo. Turasenze Mwami mu giterane kwishime ry'aba bana Mwami, haleluya, kuko bamaze imyaka 9 bagukorera Mwami n'abakuru babo. Mana, hagira ibitangaza bikoreke, bizamenyekane ko mu kanwa k'abana batoya harimo amashimwe. Ndagushimiye Mwami kubw'amakorali yahagurutse hano akora ibikorwa gushyigikira abana batoya. Ndagushimiye kuba papa na mama, ndagushimiye kuba abashyitsi bakoze uyu murimo, ndagushimiye kuba buri wese Mwami Imana, haleluya. Kandi urakoze yuko uzabashyigikira bagasohora, haleluya, bagasohoza ibyo Mwami Imana bahise, kuko guhiga umuhigo ntuwihigure bitwa no kutawuhiga. Mana dushoboze, Mana dushoboze kugira ngo duhigure Mwami Imana aba bana bazambare, bazasohora indirimbo zabo, haleluya, zishimisha abantu ku mipaka hirya no hino mu bihugu bitandukanye, zizajya mu bihugu Mwami Imana bikomeye, mu izina rya Yesu Kristo bamenye ishimwe ryawe. Urakoze Yesu, tugukomeye amashyi nyinshi kutanze umugisha, abarwayi bakize, abafite ibibazo Mwami Imana birangize, tugukomeye amashyi nyinshi ku Imana ikomeye, mu izina rya Yesu Kristo, amen, amen.
ayiwe